Ingagi, ibindi biremwa biteye nk'umuntu, nubwo zigaragara henshi mu mashyamba cyangwa parike zo mu bihugu bya Afurika y'Iburasirazuba, uyu munsi izo ngiye kwibandaho ni izo mu rwa Gasabo. Aho nta handi ni mu Rwanda, igihugu cy'imisozi igihumbi. Werekeje mu majyaruguru y'u Rwanda, mu karere ka Musanze, umurenge wa Kinigi, wakirwa n'amahumbezi ku bw'imisozi miremire iba muri ako gace. Aho ni naho usanga parike y'Ibirunga, ari nayo ibamo ingagi. Ushatse wavuga ko ariho buturo bwazo, kuko niho zibera, ni naho zikura imibereho. Iyo parike ihana imbibi n'igihugu cy'abaturanyi cya Congo, ariko uko ingagi zacu zibaho ntabwo ariko izabo zibaho. Kugeza ubu mu Rwanda habarurwa ingagi zisaga 380 ziba mu miryango 10 ariyo Susa, Sabyinyo, Amahoro, Agashya, Umubano, Kwitonda, Hirwa, Karisimbi, Ugenda na Bwenge. Hakaba n'undi muryango umwe udakunda kuvugwa cyane witwa Titusi, kuko wasigayemo ingagi imwe nyuma y'aho izindi babanaga zari zimaze kwicwa na ba rushimusi. Nk'uko natangiye mbivuga, izo ngagi zibaho nk'uko natwe abantu tubaho. Buri muryango uba ufite umutware cyangwa abatware, ababyeyi n'abana b'ingagi. Ari nayo mpamvu mu Rwanda haba umuhango ngarukamwaka wo kwita izina ingagi, aho tuba twita amazina abana b'ingagi baba baravutse muri uwo mwaka. Nawe ushatse wazaza kwiyitira abana b'ingagi izina wihitiyemo. Gusura ingagi bigusaba amadolari 1500 yonyine. Ariko se ko twabonye ko ingagi zishobora kuboneka mu bindi bihugu bihana imbibi n'u Rwanda, ni ukubera iki wahitamo gusura u Rwanda aho guhitamo ibindi bihugu? Impamvu nta yindi, ni uko mu Rwanda ariho honyine uzakirwa neza kandi ukaba wizeye umutekano wawe, yaba ari aho ugenda ndetse n'aho usura hose. Uzabasha no kwisurira izindi parike zirimo izindi nyamaswa zitandukanye, harimo nka parike y'Akagera, Gishwati n'ahandi. Kandi uzabasha no kwisurira inzu ndangamurage, usobanurirwa ibijyanye n'amateka y'u Rwanda byose. Nabisubiramo, ni amadolari 1500 yonyine ngo ubashe kwisurira ingagi, ukine nazo, utahe wishimye. Ikiyongeraho kandi uzabasha kubona ibindi bintu mukerarugendo akenera byose hafi yawe, harimo amahoteli n'amaresitora ndetse biri ku rwego wifuza. Murakoze. Njye wabagezagaho icyegeranyo, Ngenda Kwizeye Impuhwe Honorine. Gira ibihe byiza.